naravuye mu kazi narisiganye amafaranga 185 nicaye mu rusengero numvise bidingira ngo tanga 180 mu rusengero byubaka toilette y'urusengero ramwe ngo nzaguha umugisha tabana oya iri jwi ry'abadayimoni mfite 185 siganye 180 hanyuma mbitanga siganye 5 none se wa mana nje nzarya iki ko mazumwaga n'akazi mfite nzakora iki ijwi rirambwira ngo n'uyatanga ayo mafaranga nzaguha inzu mu mujyi wa Kigali cyo si icya mbere icya kabiri ramwe ngo abana bawe baziga mu kigo cy'abazungu nanarashaka baziga mu kigo cy'abazungu kejo wangani nzakomeza izina ryawe nzarizamura mu rwego rukomeye nzarimenyekanisha bwakiye mu gitondo ku wa mbere y'amafaranga yazana ntakumamanurike nare ngera byumve n'ijwi ryanjye ry'amafaranga ndagenda ndayazana yatanga mu rusengero bakora toilette aranasoza imirimo yose ya toilette icyo nshatse kuvuga hashize igihe kitari gitoya cyo gushaka cyo kubyara nyuma yo kubyara ubu kugeza umunsi imana izana ikigo Yes nongere musubize neza shuti muvandimwe wowe udahwema kubana natwe umunsi ku munsi mu biganiro byacu komeza kugwe neza kandi ukomeze ube amahoro humura ibyo urimo byose uwiteka arabizi kandi ukomeze uramye imana n'amaboko yawe yose imana ikugirire neza kandi turi mu mpera z'umwaka uwiteka kurindishe mu maso ye heza uburinzi bwe n'ubutabazi bwe bwe ku buzima bwawe ndetse n'abawe nicyo nakwifuriza hanyuma dufite gahunda yo gusangira n'abantu bagera kuri 5 ku minsi mikuru niba umva wadushyigikira karibu tuzasangira n'umuntu ufite umuryango w'umupfakazi umukene umuntu uri mu bitaro umusuhuke umwe n'umukozi w'imana udafite ubushobozi buhagije ntabwo dufite intego yo gusangira nabo icyo umwuka azagushoboza uzaze dusangire ngira umugisha n'imana rero kwakira umushumba wanjye tuba tumaze iminsi tuburanye turi mu buzima bugiye butandukanye ariko ari amahoro Pastor Shimi ewa ndamahoro tukoranye ubuzima ariko nyagasani zarari Mana irandeze cyane ewa nimeze neza nta kibazo umurimo w'imana turimo gukora umurimo w'imana nta kibazo ndabona imana igihe turinda uko bukene uko bwije amen amen nifuje ko tuganira turi mu mpera z'umwaka kuri uwo mwaka wagenze uti umwaka rero ukuntu wagenze mu yandi magambo wagenze neza ariko nanone wagenze nabi muri en general donc kuri wowe wagenze neza kurundi ruhande ugenda nabe mvuze muri ubundi rusange impamvu mvuze ngo wagenze neza nuko tukiri bazima yego tukaba tugiha umwuka kenshi tukiri mu gakiza kuko hari abandi bakavuyemo abo bagenze nabi cyane ariko icyatumye mvuga ngo wagenze nabi cyane noneho ni ukubera ko ibiciro byari byamutse cyane bituma abantu babaho mu buzima uhagaritse umutima hako pasita turashimira imana maze iminsi nzenguruka munuza ubuzima ntara zigiye zitandukanye ryasengesho ryarakoze ryasengesho ryarakoze ni ukuri pe uzi impamvu hari ikintu burya mu rwanda nkunda iriya sisiteme bavuze ngo hinga hose iriya sisiteme hinga hose rero yakoze umuti kandi noneho hinga hose ariko udashyizemo kritike ngo murahinga iki murahinga hinga hose ariko muhinga uko mubonye byagize umusaruro kuko ubona ko ubutaka bwose bufite ibishyimbo bufite ibijumba bufite ibigori uyu mwaka tuzeze ibigori byinshi cyane n'ibishyimbo byamaze kumanuka ibirayi byageze kuri 400 surumva nyamara imana yumva gusenga uyu munsi izuba imvura yari iri kubiboza mu mirima ariko ubona ko umucyo duhaye umucyo arega buri imana nuko rimwe na rimwe tuvuga ibintu bakadutuka ariko imana yumva gusenga sinigeze kubona uribuka cyangwa dusengera kanimba tumusengera nyuma yuko naje kubona akavido nyamaka avuga ko yakize arimo kugenda nasabye amukoresha ikiganiro rwose ubona ari muzima none se twasenze abantu badutuka ngo iryo sengesho ryanyu nabarabara twebwe twasabye ko tujyayo banga kutwitaba katuryohereze byageze se kuri gitangaza oya rero gusenga 62 mu gihe cyo gusenga nyikunda kubi biravuga ngo umuntu yohereza amagambo nanditse nyiririmba ni ukuvuga ngo wohereza amagambo wicaye mu rugo iwawe abantu bose ntabwo bavuga nkanjye njye mvuga cyane hari n'abavuga buhoro hari n'abafite akajwi katavuga ariko wavuga buhoro wavuga cyane imana yumva gusa mvuga uravuze ndetse n'umwana mutoya uzi gusenga rero gusenga
n'ikintu gikomeye nubwo ari ikintu gisuzuguritse oya gisuzugutse ku bantu batizera ariko uko birangira nabo baje kutureba si byo se mubwira ariko kimwe cyo ari kivuga baravuga ngo umusaraba umusaraba kubarimbuka nurupfu ariko kubizera ni imbaraga z'Imana yego rero ibyo ngibyo hanyuma turi mu mera zo mwaka ni ndo mpamvu nifuje ko tuganira donc dushimira Imana ku by'Imana yagiye ikora donc nkawe nk'umushumba ni rihe humure cyangwa se niki wabwira abantu dore ko abantu bamwe bafite ubwoba bwo mu mera z'umwaka ubuhanuzi buriho ibintu byinshi bigiye bitandukanye ibitambo ibitambo ibikini biki donc nk'umushumba ni rihe humure ufite ihumure ndibuze kubwira abantu icyambere isezerano ry'Imana Imana yaguhaye yego isezerano Imana yaguhaye icyatumye Imana igwisezerano niki ubujya ngo rikurindi yego icya kabiri ni umugambi Imana igufiteho umugambi Imana igufiteho nawo wanyuye mu muriro ntabwo uzashya yego nawo wanyuye mu mazi ntabwo uzashya impanuka zishaka zize zica bamwe zigusige uzasigara kubera umugambi Imana igufiteho icyo rero kenshi muri iyi mera z'umwaka usanga abantu benshi bahagatse imitima abahanuzi rero bo rero ibitambo mugiye gupfa impfu ziraje nta kindi bahanura ariko reka mbwire barava uzahure n'abahanuzi babiri sibyo ariko muri babiri Imana izambari guhuze n'umuhanuzi umwe undi Imana izamukurinde abahe buriya Imana izaguhuze n'umuhanuzi Imana izambabarire iguhuze n'umuhanuzi ufite imbaraga z'Imana uyu muhanuzi ufite imbaraga z'Imana azaguhanurira neza ariko Imana izakurinda umuhanuzi ufite inzara azaguhanurira nabi waye ejo hari umuhungu ishuti yanjye Alexis umuzi muvuga butumwa Alexis ndamu ejo twari turi kumwe umubare noneho twuzura umwuka wera twari turi mu nzira turi kugera twiganira twuzura umwuka wera turaganira turaganira ageze aho yatari koroba tugiye kuzakora amasengesho yo kurya amasengesho yo kurya ati abandi bakora yo kwiyiriza akora yo kurya twicare dutegure urukumva dusenge saa yine nizigera turye ubwo mu gitondo ni breakfast saa yine murye turye saa sita turye saa nane turye saa kumi kuzura umwuka wera ni tuhaba tugenda umuntu azana akanyomoro uzi impamvu usa buriya umuhanuzi w'inzara Imana izaguhuze nawe icya mbere kizakukwereka ahanura urupfu ahanura amaraso ahanura intambara ahanura ibibi gusa ahanura gucika amaguru ahanura impanuka Imana ibibiri mu cyangwa nyine ntayo mbaye nta cyambe ahantu urupfu uzimamvu kesha bafite n'umujinya abafite umujinya ahantu urupfu ahantu impanuka ahantu intambara ahantu amaraso uburozi ahantu uburozi ahantu urutabye gucika amaguru dore inda yawe ivuyemo uzapfubyaye nabi ujya kubyara uzaturika ni ibintu nk'ibyo ahantu urabuze ndashaka kubikuzaho ibintu bibi yarangiza agize amahirwe yavuga ati ndashaka kubikuzaho igitambo igitambo kibikureho wagira ibyago ahubwo tuzasenga amasengesho y'iminsi umunani wayasenga wowe yari yayasenga rero uwo muhanuzi Imana izamukurinda Imana izabandinde Imana izakurinda uwo muhanuzi umeze gutyo kuko kenshi usanga aribo rimwe na rimwe batera polemike mu bantu yego ugasanga abantu bagize ubwoba bahamutse kandi wumve impamvu Imana ye idafite n'imbaraga ntabwo ibikuraho ntabwo ibikuraho ahita avuga ati ngomba kujya ku musozi cyangwa ku mazi urohereza itiki ntwara urohereza igitambo cyo kubikuraho nicyo cyonyine we akanwa ke ntabwo kabikuraho abikuzeho igitambo uwo muhanuzi Imana izamukurinde kabisa Imana izamukurinde izakurinde uwo muhanuzi ni mubi yego mu mpera z'umwaka nari nivuze ni irihe humure riri ku mutima wawe ihumure rero
Bibiliya yavuze ngo nkuko umuyoboro wawe witwa Humura Program. Humura Program. Eh. Umuyoboro wanjye witwa Humura Program. Humure ngwa yego. Dore ngire. Yavuze ngo yemwe barushe n'abaremerewe nimuze musange ndabaruhure. Mbature imitwaro. Yego. Mbature ikintu cyacyo cyose kikuriho. Ibyo se ijambo ry'Imana. Muture imitwaro ayo magambo mvicaje kunangaza ntago vuzwe na pasteur Shimi yego ntago vuzwe na bishop runaka simbavuza amazina ntago vuzwe na apotre runaka yego ntago vuzwe na meya ntago vuzwe na president w'igihugu gikomeye nka America cyangwa Qatar ntago vuzwe n'ibirugo by'abarabu byakize za Dubai na za hehe oya na magambo vuzwe n'Imana yego uzimamvu ubu na president wa America aje yitwa Joe Biden Joe Biden Joe Biden aramutse aje mu Rwanda agahagarara mu mujyi wa Kigali akavuga ngo abantu mwese bindushye mwese nimuze none aha ngaha sha yahita yiruka agahunga ntiyanakandagira yahita icyamukiza gusa ni ugutega indege akirukanka agahunga kuko ntiyabona icyo duhaye ariko Yesu we yahagaze kuri mu butware ahabwa n'imbaraga ze aba ngo yemwe barushe n'abaremerewe aba muri Amerika barushe abi Burayi barushe aba muri Afurika barushe abi Buganda barushe aba mu Rwanda barushe mwese barushe n'abaremerewe nimuze musange ndabaruhura rero mutangarize ngo iri humura ryo nguhaye ry'umwaka rikubwira ngo humura niba ufite Yesu niba ufite imbaraga z'Imana niba ufite ubutware bw'Imana niba ufite icyo cy'Uwiteka ntacyo uzaba mu izina rya Yesu Kristo umugambi w'Imana uracya kuriho imbaraga z'Imana ziracya kuriho ihumure nguhanira imwe izera amaraso ya Yesu izera ubutware bw'Imana izera icyo cy'Uwiteka izera ukomera kw'Imana ishobora byose ibisigaye byihorera kuko bivuze ngo iyaguhamagaye niyo kwizerwa no kubikora izabikora Imana ishimwe haleluya iyaguhamagaye niyo kwizerwa no kubikora izabikora yemwe barushe n'abaremerewe yemwe barwayi yemwe batabyara yemwe bagumiwe yemwe ubwoba bwapfuye yemwe bafite intambara yemwe bafite amadeni yemwe bafite ibigeragezo uyu munsi ijambo ryavuze ngo abarushe n'abaremerewe mwese ntabwo ari bakeya ni mwese haleluya abatuye isi bose nimuza musange ndabaruhura mbereke ko ndi Imana mbereke ukuboko kwanjye arega umva mubwire haleluya Imana y'ubwayo ifite inzira Imana ifite inzira inzira zikomeye usome Bibiliya yarambwiye ngo abafilisitiya bateye abayisraheli bakimara kubatera kandi ngo abafilisitiya bari baje bafite imbaraga zikomeye bari baje bafite ubutware bari baje bafite ubushobozi bari baje bafite imbaraga ziteye ubwoba icyo bakoze ni iki abayisraheli babonye bafatwa n'ubwoba reka nkubwire inshuti yanjye kenshi agiye dufatwa n'ubwoba tugafatwa n'ibigeragezo tugafatwa n'ingorane zikomeye tugafatwa n'agaga gakomeye ariko kandi umve ikintu mu ni kimwe mumuzwa n'ijambo rimwe ryo gusenga ngo abayisraheli babonye ko byakomeye nta kindi bakoze bagiye mu gusenga basenga Imana bagisenga Imana bibiraba ngo Imana imanukane inzira zikomeye icyo Imana yakoze ni iki ngo yamanukanye urubura ruva mu ijuru ngo rugende rubahondagura bahagira kuri Azeka bibiraba ngo abishwe n'urubura batwa abishwe n'abayisraheli rero ni kujya bibiraba ngo yamwe barushe n'abaremerewe umva mubwire ushuti yanjye birashoboka ko waba unanijwe n'uburwayi umaze imyaka utabyara abaganga bakubwiye ko bidashoboka yewe n'umugabo bakubwiye ko bidakunda ariko reka mubwire ukuri wowe sanga Yesu arakora igitangaza ku buzima bwawe ihumure guhaye ni ijambo rivuga ngo abarushe n'abaremerewe ukiza imibabaro arega namaze kumenya amakuru hari abaganga bakomeye Robert hari abaganga babita abaspecialist hari tekinoloji basigaye bakura umutima bakawushyira ku ruhande bakawubaga umutima uhumekera mu byuma bakakubaga umutima bakawudoda bakawusubizamo ariko
kuva nabo sindabo numuganga w'umu specialist w'umutima ubaga umuntu ufite agahinda ko kumutema ngakavanemo warewe umuntu aya usuko pese zari ama pese yabonetse imchiko nzagashobanza zari n'imitima ibisigaye hari imitima kesho umuntu apfuye yishwe n'impanuka umutima nago wawumuhambana ukomba kukura mu kawubika n'impyiko impyiko zirahenda basi kuruma kazibika he nago bazimushingurana bazibika hanyuma amapiyesi yarabonetse wari uzi ko ushobora kuba ufite agahinda ko kutabyara umutima warwara wagushyiramo agahinda k'amadeni n'ibigeragezo bikomeye bikakwica ariko namaze kubona pasitari ikibazo mbese nibaza ubwo bagushyizemo umutima urugero wenda wari arimo wa pasiteri bagashyiramo wa robati wa robati imitekerereze igahita itanya yahita itanya sinzi uko bamubwira gake wowe bashobora kuvuga ati njyewe mfite agahinda ko kutabyara bagiye gushyiramo agahinda k'amadeni k'amadeni n'ibigeragezo imitekerereze igiye guhinduka ahubwo wapfa kabiri byanze bikunze ubwo ntibyaye wapfa kabiri reka abantu ntibashake nk'uko ahubwo reka abantu twemere uko turi bitunyure yego bitunyure ariko namaze kubona umuntu ubaga umutima agakuramo agahinda mukubwire ni muganga witwa yesu yego haleluya muganga witwa yesu abaga umutima nta kinya akabaga umutima n'ibihaha akavanamo agahinda kwa umutima akaguha umunezero namaze kubona abantu bafite amafaranga yego wari uzi ko umuntu ufite amafaranga arahaguka akava ati ngiye gutura dubayi akahatura bikemera akahagura inzu nageze za south africa mabona amazu ari ku nyanja nkabona ngo ni ayandi nanjye ejobundi najyanye na sabe muntu uza muri noruveje mbona amazu ari ku nyanja ntayabonye amazu ntayabonye narayabonye ntiwabonye amazu undi muntu ushaka gutemberana na sabe aze kujya arebe areba amazu yo ku nyanja hanyuma ibi byose namaze kubona ko bigurwa n'amafaranga ariko nta muntu uragura amahoro yo mu mutima niba wari uragura amahoro ntibibaho uzayagure niba hari umuntu uyagurisha azagenda ayagure bazagusaba ko wagusiga amavuta ahubwo ntabwo bazaguha amahoro bazagusiga bazakugeza n'ibirenge ntibazaguha amahoro amahoro atangwa na yesu wenyine uyabona ute rero ni uko umwizera gusa kubwira ijambo turimo kuvuga hanyuma ukihana ibyaha byawe wamara kwihana ibyaha byawe byose imana ikakugira neza ubu hari abantu babuze amahoro babaswe n'ubusambanyi babaswe no kunywa inzoga babaswe n'ibyaha byinshi n'ibyaha bitandukanye ariko mu izina rya yesu muri iki kiganiro yesu akubohore nurangiza umwaka ushyira uko wari uri imbere muri uyu mwaka waba ukoze ishano rikomeye fata icyemezo uvuga ngo ndashaka kuba mushya fata icyemezo uvuga ngo uyu munsi ndashaka guhinduka nibyo koko warasambanye uriyongeza uba no mu murimo w'imana ariko none ahangaha uvuga ngo ndashaka kuba mushya aka kanya ndashaka kuba mushya wowe inzoga uri umukozi w'imana uzi ko nazimwa bamwe ari abakozi b'imana baratwisasira benshi bakatwisasira ariko uyu munsi ubwo se ntibazimwa abakirisito bo babaye abasinzi abana ntibamenye ko ababyeyi babo bazinywa ariko ababyeyi babo n'abadamu babo tubatwaza mu mashakoshi ngo baramaze kugira hejuru bakeneye karukoro ariko babwire ariko uyu munsi reka mwinjiga mu izina rya yesu uyu mwaka tujya kwinjiramo wa 2024 reka kubera umwaka wo kujya kubona imana bundi bushya reka kubera umwaka wo kubona igitangaza reka kubera umwaka wo guhindurwa amateka reka kubera umwaka wo kuzinduka ibyaha ibyo ari byo byose reka kubera umwaka wo kwakira imbabazi z'imana reka kubera umwaka wo kwakira ubwiza bw'imana reka kubera umwaka wo kwakira perezanse y'imana mu buzima bwawe reka wakire feva y'imana muri wowe imana ikugire neza njye usaba imana ngo mpane ndashaka uyu munsi ungarukaho narasahishije nibyo nakoze ibyaha
sinashyira ubwiza bw'Imana ariko uyu munsi wa none ndashaka kongera kwakira imbabazi z'Imana n'ubwiza bw'Imana ndashaka kwakira igitangaza cy'Imana ndashaka kwakira amaraso mashya ndashaka kwakira imbaraga nshya ndashaka kwakira ubutware bushya n'ikimana gushakaho uyu munsi wa none rero uyu mwaka tugiye kwinjiramo wa 2024 reka uzaba umwaka w'agakiza ku bantu bose nibyo abantu baratayishije pe no musengero usigara rimwe rimwe ubone ibikorerwamo ukibaza n'insengero zibereyo ariko uyu munsi nanjye ndimo ngashaka ngo duhinduke bashya uyu munsi njye nawe ya pastor numvaga nkuhamagaye ngo tuganire ku ihumure kandi Imana iguhe umugisha numva ko uhumurije abantu b'Imana niko bibiri ivanga muhumurizanye mubwira abantu banjye ibyururutse imitima rero turi mu mera z'umwaka numvaga nshaka kwifuriza umwaka mushya muhire ndetse n'inshuti zacu n'abantu badukunze twabanye yaba kuri yada ndetse no kuri Humura Program TV nagira ngo nadusuhuze nyine tubwire uko umeze nuko uri ariko barumva ko uwiteka gikomeje icya mbere gikomeye mbwira abantu yego Imana iracyitwa Imana kandi kimwe cyo twifurize abantu umwaka mushya yego iyo warangiye iminsi isigaye ntabwo uri bupfe yego nubwo waguye ngo uzapfa reka mubwire ngo ntabwo uri bupfe umukiza wawe arahari yego umwe ni rwari byo ngo umukiza abe hamwe natwe aho mujyana kutoka sasinyi riyagi hanyuma umukiza abe hamwe nawe akubera umujyanama akubera ibyiringiro bizima hanyuma nkwifurize umwaka mushya ariko nkubwira ngo kandi ubu ngubu aho bigeze ndashaka gukora umurimo w'Imana cyane ndashaka gukora umurimo w'Imana cyane ndashaka kongera kurushaho kuba mushya ndifuriza umuntu wese kuba mushya mu bintu bijyanye n'agakiza ndashaka gukizwa gusa njyewe pasiteri Shimiye ndashaka kongera kuba mushya wa kera ndashaka kongera gukizwa bundi bushya kwakira agakiza bushya muri njye suko naguye ahubwo ndashaka kongera kumva ibihe byiza byo mu mutima nuko ari umwanditsi w'ijambo ry'Imana yavuze ngo nk'uko imparakazi yahagizwa no gushaka amazi ndashaka kujya kuri step narindiho ndashaka kuyimukaho nkajya ku yindi ubwo mu yandi magambo ni ko umutima wawe wahagira nawe ushaka ndi gushaka Imana nuko umuntu ashaka amafaranga yego iyo umuntu ashaka amafaranga ashyira imbaraga wowe umucuruza wowe umumotari yabonye igihumbi adashaka kuba bibiri ashaka ikimina ashaka ikibindi arambe asosiyete ubwo rero nawe ni ku mutima wawe wahagira ni ku mutima rero urimo kwagizwa no gushaka ijambo ry'Imana mbwire abasore bo mu rumogi ruhagije uyu munsi sezera yego wa mukobwa we sezera mwaratinganye cyane muri uyu mwaka ariko uyu munsi Imana avuga ngo ibyo mwakoze ntacyo byabamariye mureke dusezere duhinduke bashya wakoze umurimo w'Imana nabi ukora wiganyira ukora uvuze induru usakuza sezera uyu munsi sezera ukorera Imana cyangwa ubivemo kuko ntizaguhemba yego rero rupe tega kubwire rimwe na rimwe maze iminsi mbwira abantu ngo tujye dukora imirimo nta n'umuntu utubwirije ndibuka umunsi umwe hari muri 2023 nari maze umwaka naravuye mu kazi nari siganye amafaranga 185 nicaye mu rusengero numvise ijwi ringira ngo tanga 180 mu rusengero byubake toilette y'urusengero ndamubwira ngo nzaguha umugisha abantu ya iri ijwi ni ry'abadayimoni mfite 185 nsigaye 180 hanyuma mbitanga nsigaye 5 none se wamana njye nzarya iki ko maze umwaka n'akazi mfite nzakora iki ijwi rirambwira ngo niyatanga ayo mafaranga nzaguha inzu mu mujyi wa Kigali cyose icya mbere icya kabiri rirambwira ngo abana bawe baziga mu kigo cy'abazungu nanjye arashaka baziga mu kigo cy'abazungu nzakomeza izina ryawe nzarizamura mu rwego rukomeye nzarimenyekanisha bwakiye mu gitondo ku wa mbere y'amafaranga yazana ntamanuriye njye narabyumve n'ijwi ryanjye ry'amafaranga ndagenda ndayazana nyatanga mu rusengero bakora tuwarete aranasoza imirimo yose ya tuwarete icyo nshatse kuvuga hashize igihe kitari gitoya cyo gushaka cyo kubyara nyuma yo kubyara
ubu kugeza umunsi Imana izana ikigo cyitwa Hope Heaven iragitarura izana mu Amerika ikizana muri metero zitareza 400 aho nuye njabana banje ntago batega ntago batega bagenda n'amaguru baje kwishura kandi Hope of Heaven nicyo kigo cyo Hope Heaven ni kigo cyiza kigo cy'abazungu uko Imana yabimbwiye bisa mu materineri umubare kwiza mu primeri secondaire irimo wenda kaminuza wayajemo so icyo washije Imana kitavuga ni iki Imana iravuga icyo dushaka kubwira abantu rero n'urya ngukorera Imana nta kindi kintu urebyeho ye nibyo ubu ikimaze turakize roba umurimo w'Imana twamaze kuwupirata abantu barawupirata bituma abantu banga Imana yego ariko kandi uzi ukuntu ibiri ivuga iravuga ngo ibisitaza ntibizabura ahubwo hafite ishano ubizana ubizana ninde rero nawe abashumba cyangwa se abakozi b'Imana bafashe umurimo w'Imana bakawica bakawinjamo ikindi kintu kiri aho ngaho kiri sekafu bituma rero n'abandi bantu bose babijyamo icyakora reka mbwire abantu bitonde Imana igiye kumanuka yego Imana igiye kumanuka uzi igihugu cyangwa Imana kirapfa kikarimbuka yego igihugu cyangwa Imana kiri bagirana burundu ubu ni Isirayeli urimo kuzira no kubatemera Imana ntibaza kubayemera ngo urebe ntabwo bayemera bazabarimbura rero gusa bazagirwa n'imbabazi z'Imana kubwo isezerano rya Yakobo bahita baha ibyo barimbuka bose bagapfa bagashira bose bapfuye bakeye mbareba imaze gusenyagurika z'amafaranga nuko rero igihugu cyangwa Imana nuko kigenda pese ko yavuze se yavuze ngo abanga Imana bose nibayisenge bazapfa bekwibukwa iyo ni Bibiliya rero ibyo umwuka tusobanuza umwuka ibyo umubiri tusobanuza iki umubiri muri makeya rero nifuriza abantu umwaka mushya babwira ngo umwaka mushya mwifuriza wa mbere nta gakiza k'Imana yego Pastor reka nkushimire kubw'amagambo y'ihumure meza uduhaye nshimire n'abantu badukurikiye mu kiganiro cyacu dusatiye umusozo w'ikiganiro ibiganiro byacu byo nakagaruka reka mvuge ngo shalom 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 kandi tabwire ngo nimukomere mujye mukora subscribe kora share na comment kandi Imana izaguha umugisha mu izina rya Yesu nkuko rero Robert Kare yamaze kubivuga wa mugani ubaye ufite icyo kurya yego wafasha nk'abantu babiri cyangwa batatu ukavuga ngo iyi noheli ukarye wenyine nanjye mfite umuceri ntabwo murya njyenyine umfite aho ngomba kugaburira rero nawe nibura gira nk'abantu babiri cyangwa se batatu uvuga ngo nguhaye ibyo kurya Imana izaguha umugisha amahoro y'Imana abane nawe ya reka dushimire abantu bo kuri Humura Program TV ndetse no kuri Yada TV babwire ngo ibiganiro byacu byo nakagaruka shalom shalom nawe utahamwa koze kubana natwe Imana ibarinde amen.